Yes, nongeye kuguha ikaze wowe ukunda kandi ukurikira ibiganiro byacu ku Gihe Top 5. Uyu munsi ukugezaho urutonde rw'abahungu batanu cyangwa abasore batanu bakurura abantu, bakurura igitsina gore muri iyi minsi, cyangwa se bari attractive ku bantu benshi, cyane cyane igitsina gore. Umuntu uri ku mwanya wa mbere araza kugutungura cyane, ariko twagiye ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu turasanga umusore w'umuririmbyi, w'umuhanzi, Andy Bumuntu. Andy Bumuntu ni umuhanzi ukunzwe n'abakobwa cyane kubera ijwi rye. Afite ijwi rimeze ukuntu, nibagiwe indirimbo ye, ariko afite ijwi rye niryo rituma abakobwa bamukunda cyane. Ku mwanya wa kane turahasanga ni umufashion designer, sorry, nawe ari mu bantu bakurura igitsina gore cyane kuri social media bitewe n'ukuntu yitwara, ukuntu agaragara, physical look n'ibyo akora. Ubu afite iduka ricuruza imyenda, ricuruza amakositimu y'abagabo, mugende mumugurire. Ariko nawe ari mu bantu b'abasore bakurura igitsina gore. Twagiye ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa gatatu turahasanga umusore w'umukinnyi, ni umukinnyi, sinibuka ikipe akinamo neza, gusa yitwa Fiacre Ntwari. Ntwari Fiacre nawe ari mu basore bakurura igitsina gore, ni umukinnyi wa football. No mu minsi yashize havuzwe inkuru nyinshi nawe no kuri ka kana nako kasaze ngo karamukunda, kamwe k'agafotogarafe kayagaye ngo karamukunda n'ibiki byaravuzwe, ariko nawe ari mu bantu bakurura igitsina gore cyane. Ku mwanya wa kabiri turasanga umukinnyi wa filime ukunda kugaragara mu mafilime, ubu sinzi iyo ari gukinamo, sinzi niba akinazikina, ni umukinnyi bita Ivan Film. Nujya kuri social media ukandikamo Ivan Filime uraza kumubona, ni umutipe nawe munini w'igihagararo w'inzobe, nawe ari mu bantu bakurura aba gitsina gore cyane cyane muri uwo mwuga we wo gukina filime. Ibindi akora ntabwo mbizi, nimbimenya nabwo ubwo nzababwira. So ku mwanya wa mbere turahasanga umuririmbyi uririmba gospel, Israel Mbonyi, ari mu bantu bakunzwe cyane n'abamama n'abakobwa, baramukunda ku rwego rwo hejuru. Ni umusore ufite igikundiro kubera uburyo ahimbaza Imana, Umwuka Wera akamanuka, bituma rero bamukunda cyane cyane cyane. So umukobwa rero, niba uri kureba ibi ukabona umusheri wawe ntarimo, ugerageze wihangane, ubutaha azazemo. Niba ubona yakabaye arimo, ukabona ni mwiza kubarusha cyangwa afite igikundiro kubarusha, nyohereza ifoto ye turebe, nzavanemo umwe hano nshyiremo uwo wawe. Yes, aba ni abahungu rero batanu bakurura igitsina gore cyane kurusha abandi. Ku mwanya wa gatanu twasanze Andy Bumuntu, ku mwanya wa kane tuhasanga The Trainer, ku mwanya wa gatatu tuhasanga Fiacre, ku mwanya wa kabiri tuhasanze Ivan, ku mwanya wa mbere tuhasanze Mbonyi, Israel Mbonyi. Bonus, ubahiga bose ni njyewe Kati.